Suruzi hari ahantu harasunguka pe. Oya, oya, kabori, ntugakabye, ntugakabye. Hamanuka gute? Utwara imodoka se? Mwari imodoka se ntabwo ndeba. Nta n'igare uzi. Arewe. Kugira ngo tumanuke ahantu hino uramanuka, ariko kugira ngo neza uhamanuke fresh urimo neza, ushyiramo feri mukamanukira muri feri. Utayishyizemo. Muceceke rero tuganire. Mwongeye kwirirwa ariko. Turaho, turaho. Okay, tugiye gusakuza, ngiye kubasakuza. Ibintu byo gusakuza abantu biyamenye ni bande koko? Ariko njyewe nanjye ntabitsinda. Ah, okay. Ntabisakuza. Noneho ngiye kugira ngo Ukabona ugende. ikintu cyose Nta utiyumvamo. kintu ntazi na kimwe. Ushobora uriyemera, kabo. Dimbidore. Kabo, aho ngaho nanjye ndi Yani nicyo bugutsinde. kintu mfana kabasa arakabwira. Ariko se Nanjye ndakwemeza. mwacecetse, maîtresse akatubaza, tukamenya ibyo agiye kutubaza. Noneho njye mbere ukuntu yubetse. Njye nabanye na nyogokuru na sogokuru, nta gisakuzo na Ndetse kimwe. no kugira ngo Aho ngaho ndi mu wa mbere, aho ndaza Garagaza kuwa turabafite. mbere. Njye ndaza kuwa mbere. Nabanye nabo. Yego, rata. Kibicicira rero mbabwire kandi twumvikane, tugeze kumvikana. Abantu biyaminiya turababona, kandi buri muntu wese yemerewe kuvuga uko abyumva kuri icyo Yakora gisakuzo. umusaza uturimo ni hero, wenda aragisubiza. Muramukoseje ngo yabanye na sekuru na Nze nyirarume. njyewe njyewe ndutuye nguyu. Iyo twarerewe hamwe. Aho turi. Aha twagiye, mutege amatwi, nimutumva murambwira njye mbasubiriremo. Kutwicisha amatsiko. Sakwe sakwe. Soma. Tubona no muri kumwe. Oya, cabura. Seko ndi hagati yawe nasomana nando. Ibyo mani mwaritse tugaba serious. Sakwe sakwe. Soma. Ni butunzi cy'u Rwanda rutunze rubuzanira umutekano, amahoro n'umutekano, abanzi barwo bagatatana. Apo. Icyo ndakizi. Ngahe dore ku murongo nabi ngaho kimwe. Oya, reka dore ko Oya, dore kuri iyi side. Twagiye. Reka dore kuri iyi. Stade Amahoro. Ntabwo ariyo. Murumva ari cyo? Ntabwo ari cyo. Ni njyewe. Ntabwo ari cyo. Ni Wowe. njye. Ariko se mwimfobya araza kutubwira niba ntari. tunamenye icyo. Uratugura wagikoze. Ndaza kubabwira. Tubwire. Ubumwe bw'Abanyarwanda. Wenda icyo. Uragerageje ariko ntabwo ari. Ntacyo si cyo. Ndumva atari byo. Nawe natubwire wowe. Oya, Ntabwo ari byo. twubahirize jenda. Harakurikiraho Alphonsine. BK Arena. Mbaye nka noneho. Ndasaze. Ntari byo, tubwire. Reka rero se kuberamo ibitaramo. Nanjye. Wose stade iberamo ibiki? Iberamo imyidagaduro byose, ariko n'imyidagaduro. Twagiye. Baberamo. Ukurikizaho ya mpanga ya Hiro. Ni abasirikare bafite intwaro zirenze uko byagenda kose. Asa ni muri Abasirikare terene. bafite intwaro zirenze. Noneho waraturubuje. Noneho, Ubwo ni intwaro. tubivuge neza. Intwaro. Ubwo ni igisirikare cy'u Rwanda. Aragikoze se? Kuko nyamashyi ni Ntabwo ari cyo. Ariko nicyo. Ariko nanjye ndi kumva atari byo. Nanjye ndi kumva. Tubwire icyawe nyine. Ndi kumva ari Ndi kumva ari cyo. Oya, reka kibaze, genda bakubita. Harya mwebwe niwatubwiye amahoro n'umutekano ni igisirikare nibyo. Aya ntabwo ari byo. Aha ibyo bintu ntabwo ari byo. Aya, ahubwo ni njye uri bugitsinde ntabwo. Oya, nibyo. Ni njye uri bugitsinde. Basubiremo. Mwari muri gusakuza, turamenya twumva nde tureke. Muceceke twumvikane. Ngiye kugisubiramo kugira ngo wenda n'abantu Hasigaye batatu burisubize. batabyumvise neza bashobora no gusubiramo, ntawamenya. Oya, nta kibazo, nashaka badukomerezaho. Icyo tuzi cyo nimara kukibasubiramo mucyumvise, harakurikiraho Roza. Twagiye. Ni butunzi ki u Rwanda rutunze buruzanira amahoro n'umutekano, abanzi barwo bagatatana? Icyo kiba. Ni kaburimbo. Icyo ndahita Imihanda nisubiza. myiza ya kaburimbo. Bavuga ngo None se abantu bose bagenda mu modoka? Ntari bibi. Bakata, abanzi banyura he muri iyo n'abagenda mihanda? mu ishyamba, hari n'abagenda mu ishyamba. Ushobora kuba ari cyo. Murabyumva mute? Ngaho vuga wowe. Ati ni kaburimbo. Reka Wowe iki kihe? Mureke twumve. Reka twumve ki. Oya, icyo kibazo njye ndaza kukisubiza. Kikubite nyine. Ugiye kukisubiriza? Njye ndahita nyisubiza. Ni amasoko. Amasoko se ni yato. Kubera indagira akunda kurya n'umunyakuri. Yego, nakumva. Njyewe bitewe n'ukuntu numvisha ibitekerezo. Wowe wasubije. Oya, reka mvuge, ntabwo navuga. Nasubije njyewe. Ni ukuvuga ngo Njyewe nasubije. nyuma yo gusubiramo mukacyumva neza, umuntu ashobora Njye ngize kwisubiramo. igitekerezo. Ni amahitamo. Oya, ntabwo nisubira, ariko njye ngize igitekerezo. Ariko wowe wasubije. Ntabwo ndasubiza. Banza usubize. Noneho njye reka mbasubize icyo Ama etaje, kabo. Oya, reka Ama reka. etaje Se ariko. kuki muri ibyo mvuga cyangwa mvuga? Mukope, mukope. Ni ukuvuga ngo ibyiza abanzi barira, sibyo batabona aho bamenera. Ongera ongera, yari ari Bruce Melody na Bwiza, yari ko byumva, yari ari. Ntabwo ari byo. Njyewe reka nange icyifuzo cyanjye. Njyewe bitewe n'ukuntu Mwanze mwana. Oya, ntiyongera. Njyewe bitewe n'ukuntu numvishe ibisubizo by'abantu twese nyine, njye numvishe byose ari byo. Ngaho ngicyo. Oya, ngaho, ngaho ngicyo. Wowe kitubwire. Hari ibyo mwavuze, uwakumva yakumva icya Alphonsine akumva ari mu nzira, akumva ibya Rose akumva ari mu nzira, kubera ko Oya, nawe muvuga yavuze amasoko. Nyine ndimo ndatanga urugero. Numvaga nanabatsinze bose. Oya, nawe bigukunda Bose ibiryo rwose kwawe njye ni umunsi. Niko nabatsinze. wumvaga, ariko siko biri. Waraserera. Oya, Ahubwo se nabatsinze. Ntabwo turamenya igisubizo icyo ari cyo. Njye nabatsinze, nta wundi muntu wasubije. Mureke twumve igisubizo. Igisubizo cyane. Igisubizo ngiki. Nizere ko harimo akantu ariko. Twakije. Igisubizo ngewe ninjye ugiye kucyica, kuko mwebwe nta n'umwe wakishe muri mwese. Muri Twabikoze. mwese, no, muri mwese nta n'umwe Ubumwe bw'Abanyarwanda wagikoze. ntabwo ari cyo. N'ubumwe bw'Abanyarwanda ushobora kumva uri mu nzira, ariko Bifitanye ntabwo isano. ari byo. Ntutubwire Ushobora kuba convention. byagirana isano. Twagiye. Convention nyine mwayibagiwe. Ni kimwe. City Tower, City Tower. Umva rero icyo mvuga. Car free zone. Igisubizo ngiki. Ndakimenya, ikibuga cy'indege. Oya. Cyo mu Bugesera. Ahubwo car free zone. Ishyamba rya Car free zone bicyari ahantu ha internet. Ishyamba rya Nyungwe habamo Hari internet inyamaswa. y'ubuntu. Ishyamba rya Nyungwe habamo inyamaswa, ingagi, intare n'ibindi bintu byose. Narisi ziriya Abazungu ziriya baza nyamaswa, uretse abazungu baza kubireba, sibyo, bakatwinjiriza n'ibyo amadovize akaza. Abanzi bakababara. Abanzi. Igihugu kiri gutera imbere. Nyabugogo hari Abanzi bagatatana. Kurota bireba. Bareka mubwire. Ni butunzi ki u Rwanda rutunze butuma buzana amahoro n'umutekano, abanzi barwo bagatatana? Hari Nyabugogo bacuruza Ngicyo, amata. ngicyo. Niho hari ubutunzi. Ngicyo rero. Icyo gisubizo icyo ari cyo. Ngicyo. Ngicyo. Ibirunga. Yego sha, Birunga. None se Oya. tekereza neza. Kinigi, Karisimbi, Muhabura. Ngicyo. Nyice, murabyemeje, nyice. Okay. Ariko twari twagikoze. Ngicyo. Ndabanza mbisubiremo: sakwe sakwe. Soma. Murahita mubwira ngo ngicyo, sibyo? Sakwe sakwe. Soma. Ni butunzi ki u Rwanda rutunze Buruza. Buruzanira amahoro n'umutekano, abanzi barwo bagatatana? Ngicyo. Ngicyo. Ni Kagame Paul. Nasomye kuri iyo ngofero yawe, nshaka kuvuga ngo pike yongeye. Oya, ariko ibyo byose n'ubundi niwe wabitugejeje. Ariko n'ubundi Byose n'ibishingiye Ibyo hano. byose ni Paul Kagame Ni ukuvuga Paul n'ubundi ni centre ya byose. Niyo Ahubwo bishamikiyeho. twakubwiye fondasiyo Kagame yacu. Paul Wavuga niwe ntare, ati niwe ntare irinda u Rwanda. Ariko turi intare natwe. Wow, natwe Akarere Natwe karica. turi Turi abana b'intare. Mureke mwumve ukuntu bimeze. Ni ukuvuga ngo yazanye uburinganire, yahaye umugore agaciro. Ya, Ni hera yaduhaye aho kubera ijambo. kwikunda, Yaduhaye umugore yahawe ijambo. ijambo, sibyo? Natwe abagabo Kandi turabizi. urugero, iyo urebye mu rugo, Natwe abagabo ntabwo yatwamuye, ntabwo abagabo yatwamuye agaciro. murarikorana. Mwebwe murarikorana. Ijambo nyine murarikorana. Twe ntare nkuru, ariko intare ubundi y'ingore Se kuki mwihereye? Cyane. ni hatari. Ariko intare z'ingore nizo ziri hejuru. Eh. Muri zo zizi no guhiga buriya byadanje. Nizo zizi oya, no uretse gatoya nkubwire, mvuge ku mugore gatoya. Ni ukuvuga ngo wowe tekereza mama wawe iyo atiriwe mu rugo, mama wawe yarwaye akamara icyumweru mu bitaro, urugo iyo agarutse asanga abana babayeho bati Usanga ese asanga byanze. umugabo arahungabana, Niyo yatashe abana ukabona barahungabana, ugasanga inzara yatwishe. urugo usanga ibintu byose Bijagaraye. bimeze nabi, sibyo? Bisobanuye imbaraga z'umugore. Ni ukuvuga ngo umugore afite ibintu Agahushya byinshi cyane. maîtresse. Agahushya. Akoze Igihe igihero. hegeze kandi. Iyo bavuze intare z'umugore urahunga. Agahushya. Ndaje mugana. Akunda buriya amazi yanyweye buriya agiye kwihagarika. Okay, agiye kugabanya, nta kibazo, dukomeze twikomereze. Hari undi muntu wambwira ku kijyanye n'umugore? Umugore, reka mubwire. Reka tubaze Kabosi. Wowe uri umugore nyine, wowe ushaka Reka tubaze Kabosi. Gereka bivuge. Kabosi. Burya umugore ni inkingi ya mwamba mu rugo. Nta Ntitwamuha mugore mfite amashyi. pe. Ntitwamuha amashyi. Icy'ingenzi ntibagiwe se ku Uretse nyine orohamo, ariko yego. nta mugore mfite, ariko ndateganya kumugira, sibyo? Burya iyo ubayeho nta mugore ufite, nta n'agaciro wiha, nta n'ako uhabwa, bitewe n'ibyo Hari na wirirwamo. byinshi bipfa. Hari na byinshi bipfa. Uranasesagura. Cyo Ariko ni se icyo. ko mujya kubivuga? Okay, reka twumve. Umugore ni inkingi ya mwamba mu bintu. Ubundi urugo ruzima ni urufite umugore. Ubundi Reka muri twumve kujya icyo Hoza kure. avuga. Hatariho umugore nta muntu n'umwe kuri iyi si wahuriwe. Amashyi. Hatariho n'umugore, uretse gato, hatariho n'umugore nta wundi muntu wabaho. Nta wundi Se kuki muntu mukuru amwikira? Turi ku mugore. Ngo hatariho umugore ngo nta muntu wabaho. Rwose turi ku mugore. Nyine ndi kubyumva, Reka ariko twumve akanavuzeho Bruno. ni se Reka gukosora twumve ako kantu. Bruno. Urugo, umugore, ikintu nzi ko ni uko ari umutima w'urugo. Icyo cyonyine Ibyo ni nabyo inkingi ya ni byo. mwamba. Ni ukuvuga ngo urugero ababyumva neza ni nk'abantu bubatse, abagabo. Ni ukuvuga ngo iyo atashye ananiwe, yahuye n'ibizazane mu kazi n'iki n'iki n'iki, agataha arushye, akagira umuntu asanga umwakiriza umutima mwiza, Akamukuramo umubwira inkweto, amagambo meza, amasogisi. umworohereza tu umworohereza, yego. Akamasaje. Byanze bikunze ibitekerezo byongera bikajya ku murongo, ku buryo ashobora gutekereza imirimo irushije iyo yakoze uyu munsi, agatekereza birenzeho. Urumva rero byanze bikunze umugore ari ku isonga. Tukiri aho ku bagore se, nanjye babaza akabazo. Kuki umugore ari we uteka? Umugabo ariko Uretse gato. arateka, ufatanya. Niba nanjye ni igisakuzo noneho. Oya, no, turacyari ku gisakuzo kimwe. Cya kindi twakirangije, ariko turacyariho turegeranya impamvu z'uko Rero ubutunzi dufite, ubutunzi u Rwanda rufite ubu none aha ngaha, buzana amahoro n'umutekano, abanzi b'u Rwanda bagatatana. Akumva Ni igisakuzo kiryoshye. pike. Ni pike. Impamvu bisobanura, yazamuye abagore, yabahaye ijambo, sibyo? Imihanda ahantu hose, ni wowe wavuze imihanda ati kaburimbo. Amavuriro. Yego, amavuriro hirya no hino. Muheruka kubona umugore wabyariye ku muhanda? Reka, reka, reka. Hari ikibazo. Awe. Muheruka kubona umuntu uryamye atitirira ku muhanda kubera malariya, yabuze uko agera kwa muganga? Imyidagaduro, ahantu habera Ku ikarita, imyidagaduro. ku ikarita ya mituweli handitseho ngo ufite ikarita ntarembera mu rugo, aho waba uri hose upfa kuba uri mu gihugu. Ibyo bintu ntabwo murumva bidafite icyo bivuze. Ikindi, éducation pour tous. Éducation pour Abasaza tous. bariga, abagore bariga, abacikije amashuri bariga. Ni ukuvuga ngo nta njiji ikiri mu Rwanda. Ikindi, Mana yanjye, navuga ibintu byinshi. Muri byiciro. Bwaki. Navuga ibintu Byonyine byinshi. n'ama étage ugenda Gusa unyuraho, ubwiza u Rwanda ibiki. rufite, uku kuntu haba ikintu amahanga, imijyi hirya no hino Umva, ikamanika idarapo amashanyarazi ry'u Rwanda. yageze hose. Mwarabibonye? Amashanyarazi sha. Amashanyarazi yageze Amazi. hose. Ntabwo tugicanisha biriya babyita N'amazi. ibishangara n'ibiki n'amazi. Abatura, abantu bose abaturarwanda baryama kuri matera, bambara inkweto, nta bantu bakirwara. Ntabwo tukirwara amaga y'inda. Iyo umuvuze, reka nicare. Iyo umuvuze abantu bo ku Gikongoro, murahibuka? Nyamagabe. Nyamagabe, babyumva neza, nta bantu bakirwara amavunja bahari. Iki gisakuzo icyo cyari kigendereye nta kindi: niba twamaze kubona ubwiza bw'u Rwanda, tukamara kubona imbaraga zarwo aho ziri, tukamenya ubutunzi bwarwo aho buri, igikurikiyeho ni ikihe? Ni ukwitanga tutizigamye, tukamufasha kugira ngo tubashe kugera kuri byinshi Twiteze birenzeho. imbere. Murumva twavuga iki? Kandi tukanarinda n'ibyo twagize. Yego.